bite umezute ya umuze ye ukora tise mu magaju kukina umupira mu iminsi twumvishe nguri mu mvune ariko ubundi intego zawe zo gukinira yindi kipe cyashye umva ari ikipe cyashye sakinira uno mwa nifuza kujya mu ntare wifuza gukina mu ntare ikipe ikomeye cyane ifashwa na n'igihugu abasirikare cyangwa ikipe ya APR ntoya none urumva ibyo bintu ni ugiye kubigeraho ukibigeraho n'indi kipe yihenewe ifite ntego yayo no gukora cyane kujya ku mugabane w'Uburayi aho gukina mu kumugabane ni iyi kipe wumva ukunze mu kumugabane w'Uburayi nebura hari ibihugu byinshi nshaka kujyamo ariko icyo ngo najyamo nahita zamuka vuba ni mu Faransa za Monaco rama pe bazamukiyemo washaka kujya mu gihugu cy'u Faransa kuba wariho bakomeza kariyeri yawe tubwira imyaka ufite kugira ngo dukomeze tujyanane nawe turebe ahazaza mfite imyaka 17 imyaka 17 uri umukinnyi uri gukora cyane ufite imyaka mike ya ushobora gukina ikipe y'igihugu cyangwa 17 ikipe y'igihugu abatengeje 20 none ibi ngibi uri kubona uri gukora iki kugira ngo ubigereho uyu munsi no gukora cyane nicyo cyangwa umukinnyi iyo tugenda turebera abakuru ba Cristiano Ronaldo ba Messi baba barakoze cyane baba baravuga ngo kure ariko bisaba gukora cyane nyine yamugere ku ntego yifuza hamwe n'Imana urakoze Mugema Gold kutubwira inzozi zawe kandi tukwifurije kuzigeraho uko kuzifuza ya merci yeah.